For out of the crucible of destruction emerges a sacred book, the Bible. Mu Kinyarwanda iki gitabo bamwe bacyita Bibiliya yera, abandi bakacyita Bibiliya ntagatifu, naho abandi bakavuga ko ari igitabo cy'abakristo. Ariko nyamara siko abantu bose bacyemera, kuko bamwe bakoresha icyitwa Korani, naho abandi bagakoresha ibitabo bifitanye isano nacyo. Ariko si ikibazo wakwibaza kuri iki gitabo, ubundi amateka yacyo ni ayahe? Cyanditswe nande? Amagambo akirimo bavuga ko ari impumeko y'Imana. Yakigeze mate? Hano wageze ni kuri Momberge TV. Kora subscribe kugira ngo tubane umunsi ku munsi mu biganiro byibanda ku nkuru za Gikristo tugutegurira. Ngwaye ikaze. The Bible is our source to know what is all good, true, and righteous. There needs to be a standard for what is good, and it can never be our opinions, but it has to be God's word. Bibiliya ni kimwe mu bitabo byanditswe kera cyane kandi cyagize ingaruka nziza ku buzima bw'abantu benshi kurusha ibindi byose. Ibyanditswe bikirimo byanditswe mu bihe bitandukanye, ndetse byandikwa n'abantu barenga 40 mu gihe cy'imyaka isaga 1500. Ni igitabo kandi cyanditse mu ndimi zitandukanye, cyahinduye imico, amateka n'imibereho y'abantu ku isi hose. Ariko se amateka nyakuri y'iki gitabo ubundi ni ayahe? Reka turebe inkomoko y'iki gitabo n'imva n'imvano yacyo. Bibiliya igizwe n'ibice bibiri by'ingenzi, hari iby'isezerano rya kera n'isezerano rishya. Isezerano rya kera ryanditswe n'Abisirayeli, rikuyemo amateka yabo, amategeko, indirimbo n'ubuhanzi bwabo. Naho isezerano rishya ryo ryanditswe mu kinyejana cya mbere, rikuyemo ubuzima bwa Yesu Kristo, inyigisho ze ndetse n'ubutumwa bw'abigishwa be. Mu ntangiriro Bibiliya yanditswe mu ndimi 3, ari z'Igiheburayo, Icyaramu n'Ikigiriki. Ubundi abashakashatsi bavuga ko isezerano rya kera rigaragaza amateka y'Abayahudi kuva ku iremwa ry'isi kugeza mbere y'ivuka rya Yesu Kristo. Bavuga ko ibitabo bikigize birimo ibyiciro bitandukanye, birimo ibitabo bya Mose, ibitabo by'amateka n'ibitabo by'ubwenge ndetse n'ibitabo by'ubuhanuzi. Ibitabo bya Mose rero dusangamo amateka y'iremwa n'amategeko y'Imana, ari by'itangiriro, kuva, Abalewi, kubara, gutegeka kwa kabiri. Naho ibitabo by'amateka tugasangamo uko Abisirayeli babayeho nyuma ya Mose, ari byo Yosuwa, Abacamanza, Rusi, Samweli, Abami, ibyo ku ngoma, Ezira, Nehemiya na Esiteri. Ibitabo by'ubwenge rero dusangamo ubwenge birimo indirimbo n'imigani, ari byo Yobu, Zaburi, Imigani, Umubwiriza n'indirimbo za Salomo. Ibitabo by'ubuhanuzi ho dusangamo ubutumwa bw'abahanuzi b'Imana, ari byo dusangamo Yesaya, Yeremiya, Ezekiyeli, Daniyeli, Hoseya, Yoweli, Amose, Obadiya, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Zefaniya, Hagayi, Zekariya na Maraki. Isezerano rishya ryo rigaragaza ivuka rya Yesu, umurimo, urupfu, izuka rya Yesu Kristo n'ukuntu ubutumwa bwe bwakwirakwiriye mu isi. Ibitabo by'isezerano rishya nabyo bikaba biri mu byiciro. Icyiciro cya mbere ni icy'ubutumwa bwiza, kikaba gikubiyemo ubuzima n'inyigisho bya Yesu Kristo. Iki cyiciro tugisangamo ibitabo birimo Matayo, Mariko, Luka na Yohana. Naho ikindi cyiciro kikaba ibyakozwe n'intumwa. Iki cyo tugisangamo amateka y'itorero rya mbere, ibyakozwe n'intumwa. Tugasangamo igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Hazamo ikindi cyiciro cyitwa amabaruwa. Iki cyiciro dusangamo iby'Imana n'ubutumwa bwandikiwe amatorero, aricyo dusangamo ibitabo nk'Abaroma, Filimoni, Pawulo, Abaheburayo, Yakobo, Petero na Yohana ndetse na Yuda. Ikindi cyiciro cya nyuma rero ni icy'ibyahishuwe. Iki cyo kivuga ibyerekeye imperuka n'ubwami bw'Imana. Iki dusangamo igitabo cyitwa Ibyahishuwe na Yohana. Nibyo koko ushobora guhita wibaza uburyo ibyanditswe muri Bibiliya byakusanijwe, n'uburyo nta jambo na rimwe ryaburiye ku mpu cyangwa impapuro z'abanditsi ba kera, kandi hari haciyeho imyaka myinshi kugira ngo iki gitabo cyandikwe. Ariko hano ngufitiye igisubizo. Ubundi ibitabo biri muri Bibiliya byanditswe n'abanditsi batandukanye, abahanuzi, abami, intumwa ndetse n'abanditsi b'itorero. Byanditswe ku mpapuro, ku biti, ku mbaho z'inzabya ndetse no ku mpu. Byatoranijwe hakurikijwe ko ari ibyahumetswe n'Imana, nk'uko urwandiko rwa 2 rwa Timoteyo igice cya 3 umurongo wa 16 habivuga. Ubutumwa bukuru buri muri Bibiliya ni uburyo Imana ikunda abantu, cyangwa se urukundo rw'Imana ku bantu bayo, ikabaha agakiza binyuze muri Yesu Kristo.
Ubundi Bibiliya igizwe n'ibitabo 66. Igice cya mbere ari cy'isezerano rya kera rikaba rigizwe n'ibitabo 39, naho isezerano rishya rikaba rigizwe n'ibitabo 27. Byose hamwe bikaba 66 nyine. Isezerano rya kera ryanditswe hagati y'umwaka w'1400 kugeza muri 400 mbere ya Yesu Kristo. Murabizi ko babaraga bamanuka bajya hasi. Niba babaze kugeza ku 10, bavuga ku 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Iki gihe ryari ryanditswe mu rurimi rw'Igiheburayo. Naho isezerano rishya ari ryo nakubwiye rifite ibitabo 27, ryo ryanditswe guhera mu mwaka wa 50 kugeza mu mwaka w'100 nyuma ya Yesu Kristo, aho batangiye kubara bahera kuri 0 bazamuka. Ni ukuvuga kugera ku 10 ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ndetse ryandikwa mu rurimi rw'Ikigiriki. Nk'uko nabikubwiye, Bibiliya si igitabo cyanditswe n'umuntu umwe, ahubwo bavuga ko ari icyegeranyo cy'inyandiko z'abantu batandukanye, kuva ku bahanuzi nka Mose, Izayi cyangwa Isaya, kugeza ku bami nka Dawidi na Salomo, ndetse n'intumwa za Yesu Kristo nka Matayo, Luka ndetse na Pawulo. Buri mwanditsi rero yagiye yandika mu bihe bitandukanye, ariko inyandiko zabo zose zigahuza mu buryo butangaje. Bamwe banditse indirimbo, abandi bandika amategeko, abandi ubuhanuzi, n'abandi bandika inyandiko z'ubutumwa. Ndetse ibyo byagiye biba mu bihe bya kera, aho inyandiko zakorwaga ku mpapuro ziturutse ku biti bya papirusi cyangwa se ku mpu z'inyamaswa. Nyuma rero izo nyandiko zagiye zishyirwa hamwe, bigenda byubaka uko tuzi Bibiliya y'uyu munsi. Hanyuma y'ibi byose rero, Bibiliya yari iri ahantu hamwe itarakwira isi yose, ariko nyuma yaje gukwira mu bihugu byinshi. Dore uko byagenze. Nyuma yaho Bibiliya yatangiye guhindurwa mu ndimi nyinshi kugira ngo abantu bose bayisome. Mu kinyejana cya 4 uwitwa Jerome yahinduye Bibiliya mu Kilatini, bituma ibi igitabo cyasomwaga henshi mu Burayi. Mu kinyejana cya 16 ubwo Johannes Gutenberg yakoreshaga imashini yo gucapa, Bibiliya yabaye igitabo cya mbere cyacapwe ku isi. Uhereye icyo gihe Bibiliya yakomeje gukwirakwira mu bihugu byose ku isi. Abamisiyoneri n'abanyabugeni bagiye bayigeza mu bice bitandukanye by'isi, ikaba ari kimwe mu bitabo byahinduye amateka y'ibihugu byinshi ndetse bitandukanye. Reka twibande ku mateka ya Bibiliya hano iwacu mu Rwanda ndetse na Afurika muri rusange. Mu gice cya Afurika, Bibiliya yazanwe n'abamisiyoneri baturukaga i Burayi. Mu Rwanda ho yaje kuzanwa n'abaprotestante, abadivantiste ndetse n'abakatolike mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20. Isezerano rishya muri Bibiliya ryahinduwe mu Kinyarwanda bwa mbere mu mwaka w'1908. Bibiliya yose yaje guhindurwa mu Kinyarwanda mu mwaka w'1957. Ni ukuvuga ko Abanyarwanda basoma Bibiliya mu ndimi zabo, kandi igira uruhare rukomeye mu myemerere, mu muco ndetse no mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubundi bamwe bavuga ko Bibiliya ari igitabo cy'ubuhanuzi, amategeko n'inyigisho. Iyi kandi yagize uruhare mu miyoborere y'ibihugu byinshi, ndetse ikaba yarabaye ishingiro mu rugamba rwo guharanira uburenganzira bwa muntu. Abantu nka Martin Luther n'abandi benshi bagiye bahabwa imbaraga n'ubutumwa bwa Bibiliya. Bibiliya ikomeza kuba isoko y'amahoro n'icyizere mu buzima bw'abantu benshi. Uyu munsi Bibiliya imaze guhindurwa mu ndimi nyinshi. Yego ntirajya mu kima kiriya twumva abamasayi bavuga, ariko nyamara imaze guhindurwa mu ndimi nyinshi. Uyu munsi Bibiliya yahinduwe mu ndimi zirenga 2,000, kandi abantu bo ku migabane yose barayisoma. Amateka ya Bibiliya ni inkuru y'ubutumwa bw'Imana n'abantu, inkuru y'ubuzima n'icyizere. Bibiliya ntabwo ari igitabo gisanzwe, ni itabaza ry'ukuri, isoko y'amahoro n'inkuru ihuza abantu bose aho bari hose ku isi. Amateka yayo atwigisha ko ijambo ry'Imana ridapfa, ahubwo rikomeza guhindura isi uko ibihe bigenda bisimburana. Abahakana Bibiliya n'abatemera ibiyirimo nuko bataraye umwanya na rimwe, kuko watangiye gusoma iki gitabo ahita akomeza kuvubwa. Impamvu Bibiliya ivuga ukuri nuko ibitabo byose bifatwa nkayo, inkuru zabyo nyinshi uzisanga muri yo, ndetse nubwo benshi bavuga ko ibamo kwivuguruza gukomeye, ariko siko biri. Abahanga bavuga ko igihe uzasoma Bibiliya ariko ugasoma agace gato utazigira usobanukirwa, ndetse ko ngo gusoma iby'ubuhanuzi bisaba kubyitondera. Ngayo nguko rero ngayo amateka ya Bibiliya, uburyo yanditswe, uburyo yahinduwe mu ndimi nyinshi n'uburyo yageze ku bantu benshi. Uyu nawo niwo musozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Wakoze kubana natwe hano kuri Momberge TV. Naho ubutaha, Imana ibarinde.